Duheruka mukobwa jana akeka ko yasamye kandi bimuteye ubwoba. Ubu se byifashe bite? Nadina n'uruhinja rwose bo bamerewe bate? N'urunana. Niko numva ko wagira ngo nturi mu rugo wazindukiye Henry. Ngiye kwa Ruremesha gukamisha nyogoku. Umwana wanjye bakeneye ikomoka ku matungo harimo n'amata. Uramuvuze numva ndushijeho kumukumbura wa. Nuko rero ubu tuvugana ndi kumwe na nyokorume ndagira ngo muguhagire ibyakumenyesha. Ngo iki nyogoku? Ninge nyokore muvugano nuri. Mbese ni mwebwe? Yego ninge. Hanyuma rero nagira ngo utubwire aho mugeze mwitegura ko twebwe kuva tukimenya amakuru meza twahise tumenyesha inshuti abavandimwe n'abaturanyi. Mubwire se ko wanabwiye gitifu kuko ari umukwe wawe. Kanye ko kuri wavuze niko bimeze. Ubu n'abayobozi barabizi rwose. Ariyo mpamvu dushaka ko uwo mugabo wawe azaza yikwijema agasabaga kwa mukajya no mu murenge mugasezerana. Mu murenge w'iyo ngiyo se? Cyane rwose. Ntibimubwiye se? Siko twari twakubwiye Nuri ko agomba kugukwa inkwano itubutse kandi mukavina hamusezeranye mbese ukaduhesha ishema. Ariko rero namwe rwose mwarihuse pe. Uravuze ngo twarihuse Nuri? Nyine ntimwari kubwira abantu ko tuzasezeranira mu murenge waho ngaho iwanyu kuko ntabyo twumvikanye. Ariko si kigoye niki nugushaka ibyangombwa byanyu mukabyohereza nyokoruma akabikurikirana mukandikwa ubundi mukazasezerana. Nuko bwo gusa ntibyari byoroshye kubyumvisha Karemera none mwongeyeho n'umurenge koko. Nuri uri umwuzukuru wanjye nirereye ubwanjye ugomba kumpesha ishema ukanyambika ikamba ry'ababyeyi ukavina aha nta kindi kivuga uretse ubukwe bwawe. Cyane rwose. Umva muko ubiganire n'umugabo wawe bitarenze uyu munsi mufate umwanzuro kandi murare mutumenyesheje. Kuko rwose twamaze kubwira abantu iby'ubukwe bwawe bwo gusabwa no gusezerana mu murenge. Kandi twabijeje ko hazaba ibirori by'akataraboneka. Nuri uramenye ntuzadukoze isoni. Mbese uracyatwumva muko? Ese ugira ngo ubusingiye Nadi hako muge ese nk'ubwo wakwihanganya nkagusukira ku gikoma kanwa ntugenda utakimwe kandi ari wagishikishe koko. Oya shana Nadi ndashaka ko abantu bajya ku ishuri ngeze mu rugo. Mana yanjye. Kandi rero urumva imyenda yawe n'uruhinja amaze kuyimesana na yanitse isuko mu rugo n'umuntu nawe ndayigukoreye sharika ngende. Nukuri njya mbura icyo mvuga ku neza ungerera muge. Yewe iyo ntanakuyira sinzi ukumba ameze. Ariko nawe nta bidasanzwe Nadi. Ningize uko wabaye mu mwanya wa mama wa masenge wa mabukwe wo mugabo twabyaranye wakabaye umfasha mu bihe bikomeye nk'ibi muge. Oya Nadi ibyo bitindaho rwose. Kuba umuntu nyamuntu n'ugufasha mugenzi wawe mu gihe agukeneye. Mwiriwe yemwe. Mwiriwe mujyana. Umva Nadi ngaho rero irwaniho ngenda giye. Njye ubunze se muge. Hoya da n'undi usanze ngiye. Mba nazindukirano kugira ngo ngire uturimo duke mfasha Nadine mbone kujya n'iyo mu rugo rwanjye. Bivango turimo duke muge kandi bakoze ibyo nagakoze umunsi wose. Mwirirwe rata mwirirwe. Imana iguhe umugisha utagabanyije mama. Ndabona umwitegereza nk'uwabuze icyo umubwira ariko. Muge nuranyitaho bikandenga mujyana sinzi uko nzabona uko mushimira. Nako nawe nuko kuva nava kubyara nturasiba hano. Impamvu ntasiba hano rero ni nayo nanzinduye muri iki gitondo Nadi. Gukurikirana ubuzima bw'umubyeyi ukimara kubyara n'ubwo uruhinja. Yego ndakumva kandi rwose tumeze neza. Ahubwo nibagiye ko bansukiye igikoma kandi mukanya umwana arabakangutse akenera ko. Umwana aronka neza nta kibazo. Yewe kugeza ubu nta kibazo pe. Mana ishimwe. Ndashaka rero kukwibutsa ibimenyetso mpuruza ku mubyeyi ukimara kubyara kuko ndahamya ko ku kigo nderabuzima babikubwiye mbere yo kugusezerera. Yego rwose barabimbwiye ariko nayo muri rwisi byose ntago mbyibuka neza. Ko ntago byibuka neza. Nta kibazo. Ntacyo ndabikwibutsa rwose. Kubwira n'iby'uruhinja ku buryo wibonyemo kimwe muri ibyo bimenyetso cyangwa ukakibona ku mwana ugomba kwihutira ku kigo nderabuzima. Yego. Ibimenyetso mpuruza ku mubyeyi ukimara kubyara rero ni ibi ngibi. Harimo kuva bikabije, kubabara cyane mu nda, mu gituza, kurwara umutwe bikabije. Kurwara umutwe se mujyana? Nabyo birimo. Kutabona neza biza ku buryo butunguranye, kugira isereri, guhumeka nabi, kuruka, kugira n'umuriro. Ibi nkubwiye bikaba bishobora kumuviramo urupfu igihe cyose umubyeyi atitaweho. Ndabyumvise kandi igihe kimwe mbona na leta nihutira ku kigo nderabuzima mujyana.
ese nk'ubwo iyo uhigimye uba ushatse kunyumvisha iki Pasika? Kutari ukwiye kuvuga ko wabuze isukari yo gushyira mu gikoma cy'umwana mukobwaja. Nuko ye. Urabizi ko amabutike yose nyafitemo amadeni. Iyashize ni Felicien wari wayinkobye. Filipo we rwose ubuse namuhinguka no mu maso. Urumva? Ko ntago namujya imbere ntaramwishyura nayifaherutse kumpa bw'abana banjye bari bagiye kuburara. Reka. Ariko ko mbona uva aho ujya gupagasa ayo ukorera uyamirabunguri. Wowe se bahanaye ingoboka yo kwita ku mirire y'umwana wonse ukaba udashobora kuyinoza. Nk'ubwo ngubwo uwo mwana aherutse kurya indyo yuzuye koko iriho n'ibikomoka ku matungo ryari. Mbwiza ukuri. Ntunzindukire Pasika. Urinda ubura isukari yo gushyira mu gikoma cy'umwana wagiye kwishyuza Stefano amafaranga wamugurije. Ukayakoresha icyo bayaguhereye. Umwana akabona iryo gi, izo ndagara n'ibindi bigize indyo yuzuye nk'uko wabiguye n'abajyanama b'ubuzima. Umenya wirengagiza ko Stefano ari boss wanjye Pasika. Boss nyabakisi. Boss nyabaki uhengera uvuye gufata amafaranga yigoboka ihabwa abagore batwite nabonza bo mu miryango ikennye akayakuguza. Uwo ni boss. Uramusuzuguye rero. Niwe wisuzuguje umunsi akoguza amafaranga kandi mu bigaragara akaba ashaka kuyaheza mukobwaja. Rwose. Shaka ibiraka uhahira abana bawe ureke gutegereza amadeni. Njye gushaka ibiraka hese kandi, ntabwo uzi neza ko Rangwida yantegetse kuzakora ahandi ari uko maze gukorera urutoki rwe nkarusasira nkarugira neza nabirangize ye nkamubagarira n'imyumbati. Uriya nawe ye. Ubu se ko atumubera mu rugo bimuha uburenganzira bwo kugukoresha uko ashaka. Azi ko turya ikizi. Ndagusabye ngo wishyuze Stefano mukobwaja. Kuko rwose ntituzategereza igihe uzafatira andi mafaranga. Nakubwiye ngo Stefano mwibagirwe. Kuko sinatinyuka gutunarika boss wanjye mwishyuza Pasika. Kare kose se ubundi yumbwira ko wamutingiye nkajya kumwishyuriza. Ariko bana mugiye muruwe. Ariko se Nyiramari, uwo twavugiye watwihoreye umwana wa Nadine rwose niwe utumye uvuga. Mumbwire yewe ni inzobe ni igikara ni imibiri yombi ariko shamwambwiye koko. Yewe nubwo bavuga ngo uruhinja ntirupfa kugaragaza uwo basa. Wa Nadine warihariye pe. Cha arihariye n'ukuri ni se wagiye mu ndaragaro. Ariko se mwababyeyi mwe mwambwiye koko sungusa basa nk'intobo nindi. Urabaza ngo ninde? Yewe niwe musa Nyiramari. Ubyumve ngo niwe musa n'igitefano pe n'amatwi n'umutwe n'uruhanga n'aba. Ariko nk'ubwo muhe kimurebwaye. Akujije ubusa rwose sori. Umugabo nashatse aranzarana niye pe. Nibagira ngo nzimanike mu giti, nibagira ngo nzirohe mu mugezi wa Nyarurembo simbizi pe. Ubu koko Stefano arongeye abyaranye na Nadine ngo banzanire ndere. Ariko rero Nyiramari, rekeraho amakuru. Wigira icyo uvuga nari mbizi. Impamvu nteye sori n'icyara nawe arayizi. Nuko ibyo avuga ntaho bihuriye n'ukuri rwose. Umwana wa Nadine ntaho asa na Stefano pe. Wimuvugira kuko ndamuzi neza murebwaye. Ni umugabo wanjye niyiziye neza hari keretse wamukona nk'itungo. Uramenye hatagira ukumva dore turi no kunzira ugaca. Ntacyo nkera sori nawe. Nawe ubwe nabimwibwirira. Abyarazana abana ndera buri munsi. Ariko rero Nyiramari nuko mwambujije kuvuga. Ariko nkuko murebwa yari yabivuze umwana wa Nadine ntaho asa n'umugabo wawe pe. Rwose pe ntaho basa. Byihorere. Ngiye nabonye ari wo kwa Musonera byuzuye kuko asa na Patrick pe niwe musamusa. Uravugisha ukuri makura? Ngo nibwirize iki se kandi Stefano? Ariko se buriya nuhura abandi ngo dusigarane twenyine wowe ntokeka impamvu kuko mukobwaja. Nyikeka nduhese ko n'ubu tuvugana umutwe udunda. Ushatse kumbwira se ku ikaramu isubira yaho idasinya amadosiye? None se uragira ngo nkubeshye? Urumva ayo madosiye kuko agiye kumara kangahe adasinywa bizagenda bite mukobwaja? Ese ugira ngo hari uwanga ibyiza ko abibura wa muntu we? Oya mukobwaja, ufite impamvu rwose udashaka kumbwira? Ntayo n'ukuri nuko ntameze neza. Mpera mu gitondo nasuherewe bwagoroba noneho bikaba ibindi. Ubu mutwe uradunda, imbeho ni yose kandi ibintu byose iyo biva bikagira biranukira. None se nk'ubwo kuko iyo nigendera ntusigare hano hamwe nanjye ngo mu mutwe wanjye nishyiremo gusinya amadosiye
none nta na dosiye ihari. nashigajwe no kukubwira impungenge mfite Stefa. Impungenge? Yego uzi ko nshobora nako nibyo nta gushidikanya. Ibiki? Ndatwite. ubwo ko kurumva bisekeje Stefa ndakubwira ko nshobora kuba ntwite ntibishidikanywaho niko bimeze ugaseka. Udatwite se n'ufite umugabo mukobwa ja? Umugabo ndamufite ariko nyine umugabo wanjye ntiduherukana. ngo iki mukobwa ja? Amezi abayaya 3 Pasikarara n'abahungu be. none se ukaba ushaka kuvuga iki? Ko niba ntwite nk'uko mbikeke inda yaba yaravuye mu madosiye. Gusa urumva byavugwa he koko mukobwa ja? Nanjye nibwo bwoba mfite pe. Genda ugura urwago rwiza urutahanire Pasikari umugushe neza agaruke mu buriri bwe rwose kandi ukora uko ushoboye ibicemo kugira ngo nyine uzabona aho uhera umumenyesha ko utwite. naho ubundi ngewe rwose nako ndacecetse. nanga rwose yongeza ahangaha ngasanga mu gihe yasinziriye kuki utabayoretse kumusinziriza koko? aba yankubaganiye bihagije Kareme maze sinjye ubonye asinzira. hinjira mu nzu nkumva hacecetse menya ko wamuryamishije. aba yagakoze pe aho amenyeye kugenda rero rwose yirwa nzunguruka inyuma yewe bujya kwira rwose yaguye agacuho. nta mazi asukuye se ngo ninywere ko inyota imbagasha. ubwo zusetse ko ngusabye amazi yo kubonora cyangwa nubwo ngusabye asukuye. erega nje inama z'umujyanama w'ubuzima nzumva vuba cyane. akira mugabo wanjye nkunda rwose wica akanyota inyota igende nka nyombe. ni ukuri urakoze cyane mugore wanjye mugore mwiza dorine rwose nkunda. kandi rero n'ibiryo biri hafi gushya Kareme ni nuko bitarahwana neza. noneho mbe ndekeye aho ngaho ntakamaramo ntaza kura icyo gusomeza sha. yewe inywere hari akandi ahubwo Kareme nari nibagiwe kukubwira ko iwacu bagutashya. bongeye kuguhamagara rero? aha kumenya batazongera kumara kabiri batampamagayira nagiye kubona mbona nyogokuru ampamagaje nimero ya marume. nuko muravugana barangije batutashye umugabo wawe Kareme? bambwiye ngo ngutashye gusa nyine banambwiye ko bagushimira cyane ko wemeye gahunda z'ubukwe rwose Kareme. barishimye cyane rwose bahise batangira no gutumira abantu b'inshuti zabo yewe n'abo mu miryango da. ariko se ubwo ntibihuse cyane koko Nori? batangiye gutumira tutaranafata n'itariki koko? ko nawe bashaka kuyimenyara? bayamuretse rwose kubyihutisha kuko ubukwe burategurwa Nori. dukeneye amezi nkangahe yo kwitegura rwose. uramenya utavuga amezi menshi Kareme nyogokuru ntiyabyemera yewe na marume sinzi ko yabyumva pe. kandi rero banambwiye ko bashaka ko ubukwe bwacu ubu bwose buzabera icyarimwe bukabera iwacu. sinkumva neza Nori. icyo utumva se ni iki? ubukwe bwo gusaba no gukwa no gusezerana mu murenge marume ngo yamaze kubibwira gitifu da. abibwira gitifu se bitumwe nande kandi? ndabizi se. kuki rwose utamubwiye ko bidashoboka? urumva ubukwe bwose bwabera iwanyu nkaho ngewe nta wacu mfite koko? izi mpaka zubuye kwa Karemera aho ntizigiye guhungabanya akanyamuneza bari bifitiye. ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri Radio 10 kuwa 3 no kuwa 5 saa 11:30 z'umugoroba. ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. ushobora kandi gukurikira ikinamico Urunana kuri telefone yawe ukanda 845 ugakurikiza amabwiriza. uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho ubutaha.